Nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho muherere hose muce bijye bitandukanye byisi abadukurikira muri hanze y'u Rwanda turabasuje tubabwira tuti mukomeze mugubwe neza ndetse munagire ibihe byiza ubwo nasuza abantu baherereye muri leta zunze ubumwe za Amerika abantu muri Zambia Mozambique n'ahandi hatandukanye Uganda Kenya Tanzania mwese ndabasuje mbabwira nti mukomeze mugubwe neza ndetse Imana ikomeze kubatizwa ubuzima buzira umuze ari na kukani na nasuza abantu mudukurikiye muri mu Rwanda mu majyaruguru mu majyepfo mu burasirazuba ndetse no murengera bwaryo birumvikana nawe uri mu mujyi wa Kigali nkwa ikaze nakora nawe naragusuza nkubwira nikomeza gubwe neza cyane wamaze kuba uhagira nibyo nibishya ni ibintu tugiye gutangira none hakabisa ni ibintu biryoshye cyane bayita Sports and Art TV wamaze kuba uyigeraho rwose birumvikana nani sport n'ubugeni ni ibintu bitandukanye ibintu biri fantastic cyane birumvikana ubwo namwe mwamaze kuba mubyumva ko ubu ngubu twatangiye kugenda dukora ibintu biri class birumvikana wamaze kuba ubimenya neza cyane niho wageze kuri Sports and Art TV ubwo tukaba tugiye kuganira kuri byinshi bitandukanye muri equipe ya APR Football Club tugiye kurebera hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa kuri Prince Buregeya ndetse na niyo mugabo Claude SM imvune zabo zihagaze gute bashobora kujyana n'abandi muri Mapinduzi Cup ese imvune zizaba zabakundiye twongere tugaruke kubijyanye na transferi yakomeje guca ibintu ndetse yanakomeje kuvugisha itangazamakuru birumvikana bamaze ko bashyiwa mu mutwe ni nyuma y'uko Milton Kalisa bagiye gitangazamakuru kimwe cyano mu Rwanda ko ibiri kumuvugwaho ari bihuha kandi nyamara ukuri ko kurahari kurazwi bwo birumvikana namwe muraza kuba mubimenya neza cyane nibiza kunkundira ndabahereza message yavuganaga n'umuvandimwe rwose message zo muraza kuzibona imbere kimwe nuko abantu muri kureba ifoto mushobora kuba muri kuzibona izo message za Milton Kalisa uyu mugabo rero turaza kumuganiraho nibyo ndetse tuganire no kwikaze ryahawe equipe APR Football Club mu gihugu cya Tanzania muri Zanzibar Porto aha bahungu rwose bahaye ikaze equipe APR Football Club muri Mapinduzi Cup n'andi makipe atandukanye azaba yaturutse hanze y'u Rwanda hanze ya Zanzibar rwo birumvikana n'aba n'umuntu nabwo ni hanze y'u Rwanda muri Kenya ndetse n'u Burundi na Uganda tutemo ekipe zajya kugira uruhare cyangwa se zajya gukompeta muri Mapinduzi Cup. Icyo musaba ni kimwe cyonyine ni ugukora subscribe ugakanda like share na comment ubundi ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza gatanu kuri gatanu muri rusange. Twebwe turacyari muri APR turacyari kuganira birumvikana niyo tukiba niyo tuba turi kuganiraho ndetse nkwereza na update ndetse n'amakuru mashya abakomeje kugenda vugwa muri nyamukandagira mu kibuga kikasa imitoto. Nago tuza guhita dutinda twebwe tuza twerekereza n'ubundi mu makuru yacu ku buryo burambuye na bikubwiye ibyo tuza kuba tuganiraho ni uwitwa n'abakinnyi babiri ni Prince Buregeya ndetse na niyo mugabo Claude bose bagize ibibazo by'imvune nka Prince Jobundi yagize ikibazo cy'imvune mu mukino equipe ya APR Football Club yatsinzemo equipe ya Magaju Football Club ibitego bigera kuri bitatu kuri kimwe uyu mugabo rero cyangwa se uyu muhungu ya zamuke muri academy equipe APR Football Club birangira abonye umwanya muri equipe nkuru na nubu niho akiri yasohotse mu kibuga yagize ikibazo cy'imvune hakaba hakibazwa niba azajyana n'abandi muri Mapinduzi Cup gusa amakuru ahari akenshi iyo umuntu avunitse nk'imvune Prince Buregeya yavunitse biba bishobora gutuma rwose aza kumara igihe kirekire adakina abantu babyibukereza sezo yarangiye isezo yarangiye uwitwa Prince ndetse na Kerema bari bagiye kurangira bafite utubazo tw'imvune yego Prince aza gukira ariko n'ubundi still hahandi yari yavunitse sezo ishize ijya kurangira niho n'ubundi yongeye akavunika ni mwita ko yiye mwabonye ko yasohotse afashe umutsi wo kwita ko rero ikintu gihari nuko na n'ubu Prince Buregeya na ikipe iracyari mu karuko k'iminsi 5 bahawe ndetse yewe n'abatoza bari mu Faransa mu karuko k'iminsi 5 bahawe n'ubundi dore ko APR atanze akaruko nyuma ko faze ari yari irangiye bayoboye bakazagaruka rero nyuma y'iminsi 5 ngo nugera ku munsi wo kuwa ku munsi wo kwa kabiri ngira ngo ni ku munsi wo kwa kabiri uzaguhe ubwo kwa mbere
bo baratangira imyitozo rasubukura imyitozo bitegura nubundi kwerekeza muri Zanzibar ubwo Claude ni umugabo kandi nawe iryavi yari yabazwemo niho yongeye kubagwa kuko niho yagizemo ikibazo cy'imvune yo yarongiye aratonekara niyo mpamvu mwabonye adakira ndetse nubari hanze rero akaba akiri kwibazwa niba aba bahungu bazajyana na ekipe ya APR Football Club muri Mapinduzi Cup bagomba kugenda ku itariki 27 z'uko kwezi kwa bagomba kugenda ku itariki 17 z'uko kwezi kwa 12 ugishanwa nyirizina rigatangira kuri 28 birumvikana cyamana yamaze no kubatangaza ko hotel ekipe zabamo irazwi ndetse baziko nabo bazakina umukino wa mbere gusa ntago baramenya opponent birumvikana tombora ntago iraba ndetse ni naba muzaba muri aba mbere guhita mumenya ibyavuye muri tombora birumvikana tuvuye kuri ibyo ngibyo nanone ku mvune ya Prince ndetse na niyo mugabo Claude tubabwira tuti tubifurije gukira vuba nabo bakajya gukompeta muri Zanzibar tukareba ko APR nubundi yazana kariya gakombe ntagara gakombe ariko ni igikombe kuko kizaba kirimo amakipe y'ibigugu akomeye cyane hano muri East Africa igikombe kizaba kirimo Azam Young Africans Singida Fountain Gate ndetse na Simba Sports Club izo zose ni ekipe ziri muri enye za mbere niba atari eshanu za mbere muri Tanzania ku rutonde rwa shampiyona rwa NBC Premier League byumvikane rero ko ni ama ekipe rwose afite uburyo akomeye ndetse n'irushanwa rizaba ririmo akagufwa n'irushanwa rizatuma dupima urwego rw'ubone rwa ekipe ya APR Football Club bakazavamo mu kwa mbere ku itariki 16 no mundi soko rizaba rikirimo babonye aho kongeramo ikindi tujye kwa tugarukaho sasa Milton Karisa impamvu kuri Milton Karisa nkiri kumwitsaho cyane giranga abantu mwana bibonye ndetse muzanakomeza kugenda mubibona Milton Karisa ari kwitwara neza cyane muri ekipe ya Vipers ndetse girango bari no mu myanya ni myiza cyane jo none watsinze n'igitego cyatumye Vipers inganya na Maroons Football Club rero Milton Karisa aherutse gutangaza ko itangazamakuru ryo mu Rwanda ibintu riri kuvuga ko azaza muri ekipe ya APR Football Club ari ibihuha ariko mwibuke nanone kuvuga ngo ni igihuha kuko kenshi transfer itabaye n'uburi style wayivuze wese yitwa ko yavuze igihuha kandi aba hari ibintu byinshi cyane bishobora gutuma transfer itaba ibyo bintu mubyumve neza ubwo abantu ndabizi benshi mwakomeje kugenda muvuga muti runaka avuga ibwo mvuga ibihuha ngo runaka nawe akavuga ibihuha ndagira nko musezeranye ko ndetse nanakwibutse ko sezo ishize cyangwa se mu mpeshyi APR iri kugura umudefenseur yazanye ariwe Benjamin nuwo bari bamaze kumvikana biratandukanye yari amaze kumvikana n'uwitwa ndondi bari abadefenseri babiri ari muwitwa Denis Chembezi w'umunyamarawi wayisigiye wigira muri Iraq ngira mu Barabu muri Saudi Arabia mu kicoco cya kabiri ngira ngo ndetse yamaze kumvikana n'uwitwa Denis Ngwesi Ndaskadianga yakinuye uyu n'umugenya Cameroon wakinaga ekipe ya Vipers nayo se yigira gukina mu Barabu kuba ari wamaye amafaranga menshi ubwo ku impamvu mubwiye gutya hari ibintu bibiri bishobora gutuma Milton Karisa ataza muri ekipe ya APR Football Club niwe ubwite ndetse na ekipe ya APR Football Club impamvu zanga ekipe ya APR Football Club ni iyihe Milton Karisa aracyafite amasezerano azabasigaje amasezerano y'amezi atandatu muri ekipe ya Vipers Milton Karisa ashobora kuvuga ati ntago ndi buze muri ekipe ya APR bitewe n'andi ma offer yababonye gusa umwaka mu mpeshyi APR gakwiye kuba arasinyishije Milton Karisa ariko impamvu itanu musinyishije perezida wa Vipers Lawrence Mulindwa yaciye akayabo ekipe ya APR Football Club bitewe n'uko Milton Karisa yari asigaranye amasezerano y'umwaka umwe nanabibutse ko Milton Karisa ari cyo kintu cyatumye atajya muri ekipe ya Simba Sports Club n'amafaranga Preserve Vipers yaciye no mu ekipe abiri yombi
ubwo ni ekipe hape na Simba Sports Club. Ariko mu rwego rwo kwirinda kumutakaza kubuntu, Lawrence Murindwa mu minsi yashize nibwo yatangaje ko yemeye ibiganiro n'umuntu wese ushaka Milton Kalisa usigaje amezi atandatu. Ni nayo mpamvu ibi byose muri kubibona ndetse n'amakuru ari kugenda avuga ko Milton Kalisa amaze kuyumvikana na ekipe ya Apr Football Club, we ibimureba na sama cyangwa se no mu mpeshyi byari byarangiye haburaga details za Vipers. So Milton Kalisa aherutse gutangaza ko ari utu detail duke tubura kugira ngo abe yaza muri ekipe ya Apr Football Club. Nibyo ejo mundi yarabihakanye avuga ko ari ibihuha, ariko ntabwo yakwerura avuge ko yamaze kuba yumvikana ekipe ya Apr Football Club kubera ko aracyafite amasezerano na ekipe ya Vipers, kandi ekipe yose imushaka igomba kwegera Vipers bakaganira. Ibya Kalisa Milton ni uko bihagaze, azakubwira ko ari igihuha kandi transfer nita bizitwa igihuha, kandi nabwo niba izitwa ko ari transfer yavuzwe. Ibyo bintu mujye mubimenya, ntago ari transfer zose zivugwa ngo zite ziba done. Erega ntukumbe ko runaka agomba gukora nk'ibintu nka runaka cyangwa se ngibintu mvishe kwa runaka nibyo by'ukuri. Twavuze bati agazurawo, tuvuga ba Cory Bennett, tuvuga ba Musa Kante, tuvuga n'abandi benshi benshi, byarangiye nta n'umwuje. Ariko none bizavugwa kandi ntabwo bizahagarara, ahubwo twebwe tuzakomeza kugenda dukora byinshi bitandukanye. Bizajya bivugwa tuzajya tubivuga, niyo mpamvu ubawumva nkubwira ntibiravugwa. Gusa ndatekereza ko proof mugenda amuzibona, ngo ababonye n'ibimenyetso namwe nizere ko ibintu bikomeje kugenda bibahira ndetse mukanabibona neza cyane. Reka rero mbashimire, mbabwiye nti mukomeza mugubwe neza, tuze guhura amandi makuru yacu atamba kubita update n'izindi nyinshi zitandukanye. Ubwo icyo musabwa ni ukuba muri kumwe nanjye byonyine, ubundi ibintu bikarushaho kugenda bibaha uburyohe. Mukomeza mugire ibihe byiza. Iyi ni Sports and Art TV, mukomeza mukore subscribe.